nongeye kubasuhuza abantu mukurikiye cyangwa inshuti za Ijisho TV. Uyu munsi ngabangira ngo mbereke uburyo ki ushobora kugira WhatsApp ebyiri muri telefoni imwe. Abangira ngo ntangire mbabwire ko uko ubu buryo bugiye bwitwa bitewe n'ubwoko bwa telefone umuntu akoresha. Muri telefone za Samsung urafungura ukajya muri settings, wajya muri settings ugakomeza muri advanced features, warangiza ukajya muri duo messenger, noneho ugahita ushyiramo indi account ushaka. Waba ushaka gukoresha Facebook ebyiri cyangwa se WhatsApp ebyiri nabyo birakunda. Muri telefone zo bita MIUI cyangwa Xiaomi ujya muri settings warangiza ukajya muri duo apps. Muri telefone z'ubwoko bita Oppo ufungura settings ukajya muri Chrome apps, naho muri telefone bita cyangwa z'ubwoko bwa Vivo ufungura settings ukajya aho bita app Chrome. Ibwo nibwo buryo ushobora gukoresha WhatsApp ebyiri muri telefone imwe ku bantu bafite izo telefone. Nongera kubabwira ko no muri telefone za Asus ufungura settings ukajya muri Twin apps, naho telefone za Huawei and Honor ufungura settings warangiza ukajya muri app Twins. Ni ukuvuga ngo uburyo bwo gukoresha WhatsApp ebyiri cyangwa kugira account ebyiri muri buno bwoko bwa social media dukoresha biterwa n'ubwoko cyangwa na company ya telefone iba yarahisemo kwita izina cyangwa uburyo ki ushobora kubikoresha. Noneho igihe ufite telefone zifite uburyo bwa duo, ntabwo bivuze ko batagutekerejeho, ahubwo weho ujya kuri Google Play Store. Iyo ugezeho udownloadinga application yitwa Parallel Space, iyi niyo application ya mbere yizewe. Iyo iyi ngiyi utayikoresheje nabwo ushobora gukoresha iyo bita Duo App Wizard, kimwe n'uko ushobora gukoresha iyo bita Double Apps cyangwa n'izindi zose zishobora gutuma ugira account ebyiri mu buryo bwa WhatsApp, Facebook cyangwa n'ubundi buryo bwa Instagram. Nongere mbabwire yuko nandi hantu ushobora gusanga amakuru yizewe cyangwa ibintu by'ubwenge uretse ku Ijisho TV. Nkaba mbabwira ngo mukore subscribe, share and like, mukande ku kantu kameze nk'inzogera kugira ngo mujye muhita mubona ikiganiro tuba tegurira. Nongere kubabwira ko ufite ikibazo cyangwa wifuza ikindi kiganiro twakugezaho, ushobora kutwandikira muri comment kugira ngo tubashe kuguha ubusobanuro kubirenzeho. Ciao, ibihe byiza.